naho muri aya makuru ya hano iwacu reka tugarukane abagizi ba nabi batemeye umwana w'umukobwa ku muhanda ari gutaha avuye mu kazi. Mu nkuru isesuye irambuye reka ndagira ngo umfashe kunenga abagizi ba nabi. Lewis nadufashe abakurikiye TV1 murebe iyi foto yari video ariko twabaye tuyikuyeho dufata ifoto gusa kugira ngo aba bagizi ba nabi mubarebe mu maso. Ngaba aba bantu batemye umukobwa hariya mu Rwampara ku Kagari baramutemagura. Video turefite nuko tutayikoresha ko ntago twaje gutera abantu ubwoba no guhungabanya abantu. Batemagura aba bantu murimo kureba, uriya wambaye ikintu cyo gutukuramo imbere afite umuhoro buriya ushize mu gikoti yatemaguye umukobwa. Uriya w'imbere wambaye ikigofero afite amabere guteragura abantu n'abanyerondo batabaye barabatema. Ngaba ariya abantu murabona iyi foto, aba bantu nimubabona muhite mwereka inzego z'umutekano ziri hose zibafate. Aba nabagizi ba nabi. Uyu w'igikoti afitemo umuhoro hariya batemye umuntu. Bariya batemye abantu bariya. Ntabwo iby'Imana hari ubwo abantu mu Rwanda badakunda gucika babafata. Nkuriya mugabo wundi ngo yari umwarimu agatema umugore yafatanije n'umuhungu we. Ibihimba ese uwo mugore ni ubyara uwo muhungu? Menya ruwe hari muzuminge uri umuntu bamurebe mu maso, abantu bamurebe mu mushakishe, umubona wese amwereka inzego zihite zimufata vuba na bwangu. Oya barabafata budwo agerekanye. Wa wundi se wigeze gutema umwana niba ari inde yaramutemeye Nyamirambo, umwana niba ari Bera akagiye wabihuye akongera kagaruka agafatirwa hano Kabarore yaraye ku mupasiteri. Ndabyibuka nabyo barabafata. Ngaba noneho ibyago byaba ngaba amafoto yabo twayabonye. Ngaba uyu muntu mwese murimo kureba kuri TV1 muri iriya kota afitemo igihoro buriya yaramaze gutemagura umukobwa mutemagura acoca. Nuko amafoto amavideo tutayakoresha ntago twayakoresha ariko inzego z'umutekano zirayafite. Nawe nizere ko umubonye wowe uri kubireba murebe nguyu uwaho umubona umutungira agatoki abantu bahita bamufata vuba na bwangu muhamagara inzego ze zimujyane. Mujye mubacishaho buri mwanya byibura umuntu yagira nako barabafata babafate nubwo ababiyambitswe kuri uriya w'ikigofero nawe babafate nirondo bararitemye abangaba. Naho mwirirwa aboreka tubanenge. Sawa nicyo nagira ngo ugume ku murongo ufashe kunenga aba bantu. Ngabo rwose umuntu urebye TV1 nabo bantu abo bariya murimo kureba ubarabukwa cyangwa se usanzwe ubazi niba bari kwishaisha abantu musanzwe mubazi hamagara inzego vuba na bwangu. Abo nabagizi ba nabi mubitse mu nzu niba bari mu nzi wawe ubitse igikoko kwanza igikoko kuki tubirenganye kibikoko. Aba nabagizi ba nabi aba katunabaveho batanyicira umunsi. Gusa ariko ntiwibagirwe ko uyu mubyeyi batemaguraga ku muhanda ubu ari Mutaraga arimo koroherwa. Inzego zibishinzwe zatabariye ku gihe ndetse agezwa kwa muganga gitaraganya. Abaganga batangira kumwitaho ubu nubwo ari mu bipfuko apfutse ahantu hose. Dore icyo abivugaho nawe witemagurwa rye. Yambana gasakoshi. Abantu benshi barimo baravuga bati uyu muntu wafashe iyi video kuki atigeze aza ngo atabara ahubwo akahagarara agafata video. Abandi bakavuga si uyu muntu wafashe video ntabwo yari ari kumwe n'abo bantu. Umuntu wafashe video we uramuzi? Aya ntabwo muzi ariko ngo nuwaho hafi na rere mataha. Rumva wenda yego wenda byari bikwiye ko wenda ngo yakavuyemo akaza kuntabara ariko biragoye nanone umuntu umwe guhagarika imodoka asiga mu muhanda akaza gutabara.